Mukeneye ngo uzonohereze Mariko ngo ngirire umumaro iyo abandi badahari. Aramubwira ngo: "Ariko mwana wanje Timoteyo nkuru, kuko ndabona ko iherezo ryanje riri bugufi, rigiye kurangira, ngo ndakubwira icya mbere uzokora: uzirinde umugabo witwa ngo Alexandre." Alexandre ngo yarwanyije amagambo yacu. Alexandre ngo yatugiriye inabi, kandi ngo Alexandre ngo tiyabaye hanze y'itorero, ngo yabaga mu itorero indani, ngo ariko ntiyakundaga izo dukora, ngo ndetse yageze biganiro, ndetse ngo akageza n'aho arwanya amagambo yacu. Ndagira ngo nkubwire kuko Alexandre w'ubuzima bwawe ntaba kure yawe, bugufi bwawe. Muza mwambarana amahuzu nawe, muza musangira ku meza, muza mujana nawe, yewe muza munatirana, ariko ni umucuzi w'imiringa. Tumwirinde. Yabwiye Abagalatiya, arababwira ngo: "Ninde wabaroze mwa Bagalatiya?" Arababwira ngo abo ngabo barabikundishaho, ngo ariko si mu buryo bwiza, ngo icyo bashaka ngo ni ukubakingiranira hanze. Uzoshishoze umenye inshuti nyakuri. Dufite ba Alexandre aribo twita inshuti, ariko bagoye umurimo wacu. Alexandre aza gusuhuza mu gitondo, Alexandre aza abaza icyo wariye mu gitondo, Alexandre aza amenya umwenda wambaye, ukagira ngo ni neza, naho takindi ni umucuzi w'imiringa. Yabonye wambaye neza aza kwica, yabonye mwariye aza aravuga bugaca, kubera kuko icyo yifuza, Alexandre ntagira umugambi mwiza iteka ryose, agira umugambi mubi. Turabirukanye, turushaho. Haleluya, haleluya.